nzamukira mu mwuka, nzamukira mu mbaraga, nzamukira mu gusenga ndasenga, mbanuzuye umwuka, mbanagiye mu ndimi, mbanagiye mu iyerekwa. Mbona intama z'imyeru zizamutse umusozi, nanjye ndawuzamuka. Zigeze mu mpinga y'imisozi, intama ziraguruka, nanjye ndaguruka. Haleluya. Noneho ndazamuka njye n'intama, turazamuka tujya mu ijuru. Banyerekaho nicara. Noneho Yesu mbona hagutse hagati y'ibicaniro, amfata ukuboko turatemberana. Tugeze urabona nk'ahari uko kuri ya podium hameze. Niho turahagarara bazanyereka mu isi. Abantu basigaye mu isi bambaye ubwenda bw'ubugina bukoze ico bubi cyane. Ngiye kubona mbona ikuzimu hazamutse umusimba bumeze nk'imitubu. Imitubu murayizi? Bwarabariye, nta n'umwe nabonye katariye. Yesu arambwira ngo Imana ikoresha n'abantu yakoresheje nawe wasi. Nuko igihe kimwe muri 94 ibyo mwahaza mu bigo by'amakosi njyana nayiciyeho ikosi cyane. Mwarimu yarabiziho gatoya. Naciye ku ikosi, ariko bigeze muri 94 ndabyibuka, nibwo Uwiteka yambwiye ngo nguhaye abamarayika babiri bazajya bagendana nawe. Mwezi Imana icyubahiro. Nguhaye abamarayika babiri. Ko nari ndi ku ikosi, ariko dosire kiremera. Nari narasandaje ibicaniro. Nari narihanye, sandaje ibicaniro bya Satani. Mwere uko tungana, uko ngana, uko nguku. Nakijwe n'umugabo nubatse, mfite imyaka 36. Urumva ko nari ngifite imbaraga. Twakoze ibyaha. Twakoze ibyaha abantu y'iki gihe sinzi. Mu gihe cyacu cya kera twararwanaga, twarasindaga, tukarara makera, twari tuzi gutukana, ku buryo watukanaga umuntu akaza akawukora mu ntoki. Mwene data watwigishije ijambo ry'Imana, rero ati nasengaga amasengesho nkayasoresha abandi. Nanjye niko byagendaga. Narasengaga, nasoza amasengesho, nagera iwanjye ngahita ntangira abandi. Najya gusengera abantu barwaye abadayimoni, nkagenda nkababirukanamo mu izina rya Yesu, ariko bakajya kuntegera iwanjye. Nagera ushinga uterura neza, ugaterura neza, ukavuga uti ngiye kwihana. Haleluya. Ndihana. Narihanye icyo gihe twarihanaga, bakadukubita, bakatunyega, bakadukoba. Ubu nta bakobanye bakibaho. Ntabo kuko hari abo bakora, hari nabo batakuba. Kuko abo bati wamukubita yagukubita, wamutuka yagusubiza, wamwanga yakwanga. Ariko tukabara dukubitaga. Byarahindukiye n'umugore akajya nkubita. Byarahindukiye umugore akajya nkubita. Kandi ubundi mbere naramukubita. Ariko maze gukizwa, akajya nkubita kubera iki? Amen, haleluya. Ngiye nasandaje bya bicaniro, ariko ibyo akomeza kubyubaka. Gihe kimwe yaje kunkubita, ndamufata ni mu izina rya Yesu. Nari nuzuye imbaraga z'Imana. Mu izina rya Yesu ndamufata, ndasenga, imbaraga z'Imana ziramanuka, ndamurekura. Bwije nijoro Imana irambaza ngo niko ngewe nti. Aramubwira ngo endi mfizi ya so ntoya, wenda ninde ya kabiri imaze imyaka 7, usandaza ibicaniro so yubakiye Bayali, utemena Ashera iri hafi yacyo. Haleluya. Noneho wubakiye Uwiteka Imana yawe igicaniro ku kanunga kubaswaho igihome, ubyitondeye. Haleluya. Ntabwo ari gupfa kuba kuko bibonye. Ibya mbere yasandaje yabisandaje, ariko noneho ikindi cyubakiye ku kanunga kubaswaho igihome, ubyitondeye. Amen. Kandi Kristo niwe gihome kidukingira. Shaka kwinjira muri iyo ntambara, ariko Imana hari ibimenyetso yasabye, kandi Imana yabimwereka, byo ntari butindemo. Ariko Imana isanga nubwo ahise yihuta kushaka kwinjiramo, bona hari ibicaniro byubatse iwabo,
hari ibicaniro bitashenywe mu buryo ngo amina cyane. Hari ibicaniro bitashenywe areba bati natabisenya iyi ntambara agiye gutangira ntazayirangiza. Ijoro ry'uwo munsi nibwo yamusanze. Haleluya. Irembo Ryera TV, Irembo Ryera TV. Kristo tubisabye twiseye. Amen. Amina. Haleluya. Yesu nashimwe. Nitwa Pastor Karekezi Zayi, mu itorero rya Ururembo rwa Gicumbi, paruwasi yacu ni ya Giti. Ni ntara y'Amajyaruguru. Nshimye Imana rero ko ngeze hano. Ahangaha nigeze kuhaza kera. Hari abantu banyibuka? Nabo narahaje, nshobora kuba hari imyaka ishobora kubirenza 10. Nshimye Imana rero ko nongeye kuhagaruka kubw'ubutumwa bwiza. Imana ishimwe. Oh haleluya. Amanza ibice byaho 6 turahera ku murongo waho wa 25. Abacamanza ibice 6 umurongo wa 25. Reka dusome mu izina rya Yesu Kristo. Ijoro ry'uwo munsi Uwiteka aramubwira ati, imfizi ya so ntoya wende n'indi ya kabiri imaze imyaka 7, maze usandaze igicaniro so yubakiye Bayali, uteme Ashera iri hafi yacyo, maze wubakire Uwiteka Imana yawe igicaniro, ukanunga kubatsweho igihome ubyitondeye. Kandi iyo mfizi ya kabiri uyitambaye igitambo cyoswa, ucyosheshe inkwi za Ashera uri buteme. Nuko Gideyoni ajyana abagabo 10 bo mu bagaragu be, abigeza nko ku Uwiteka yamutegetse. Ariko yabikoze nijoro, ntiyatinyutse kubikora ku manywa kuko yatinyaga abo mu muryango wa se n'abatuye muri uwo mudugudu. Bukeye bwaho abo muri uwo mudugudu babyutse mu gitondo kare, basanga igicaniro cya Bayali gisandaye na Ashera ari hafi yacyo yaguye, n'imfizi ya kabiri yatambwe hejuru y'igicaniro cyubatswe muri iryo joro. Barabazanya bati, ninde wakoze ibi? Barabibaririza, bamenye ko ari Gideyoni mwene Yowasi wabikoze. Nuko abo muri uwo mudugudu babwira Yowasi bati, sohora umuhungu wawe apfe, kuko yasandaje igicaniro cya Bayali agatema Ashera ari hafi yacyo. Yowasi asubiza bamuhagurukiye bose ati, murashaka kumuranira Bayali cyangwa murashaka kumukiza? Atushaka kumuburanira bamwica hakiri kare. Niba ari Imana niyiburanire, kuko bashandaje igicaniro cyayo. Amen. Dusomye ibice 7 umurongo w'9. Kadukomeze dusome. Ijoro ry'uwo munsi Uwiteka aramubwira ati, haguruka umanuke ujye mu rugero rwabo, kuko mbakugabije. Kandi niba utinya
kumanuka jyana n'umugaragu wawe Pura muri urwo rugerero, mwumve ibyo bavuga, uhere kugira imbaraga. Nuko manuka ujye mu rugerero. Amanukana n'umugaragu we Pura, bageze mu ngabo za mbere zari zirinze urugerero. Abamidiyani n'Abamaleki n'Aburasirazuba bari bararaye mu kibaya basa n'irumbo ry'inzige, n'ingamiya zabo zitabarika bingana n'umusenyi wo mu kibaya cy'inyanja. Uko Gideyoni agezeyo yumva umuntu arotorera mugenzi we ati, umva ye, narose inzozi mbona ngurube rya Seyire ryikubita ku rugerero rw'Abamidiyani, yikubita ku ihema, iryo hema rihera ko rigwa rigaramye. Mugenzi we aramusubiza ati, nta kindi, iyo ni inkota ya Gideyoni mwene Yowasi, umugabo wo mu Bisiraheli. Imana yamugabije Abamidiyani n'ingabo zabo zose. Amen. Haleluya. Reka turekere aha ngaha gusoma. Imana ishimwe kuko igibana n'ubwoko bwayo. Aya magambo dusomye ni amagambo agaragara ko ari maremare, ariko cyane umurongo mukuru turi buganireho ni ugusandaza ibicaniro bya kamere tukubaka ibicaniro by'umwuka. Muzamura amina cyane. Imana ibagirire neza. Ni ugusandaza ibicaniro bya kamere tukubaka ibicaniro by'umwuka. Haleluya. Rero uyu mugabo Gideyoni yari ahantu munsi y'igiti cy'umwera asekuye ingano mu muvure bengeragamo vino ngo azishe Abamidiyani. Ariko uko yasekuraga, amina haleluya, yari afite ikibazo. Ubundi Imana nifuje ko abantu babumva ibitabo byabo tukaganira turi kumwe. Imana ishimwe. Imana ibana n'imitima y'abantu, ntabwo ibana n'umuntu gutyo uko ari, ahubwo ibana n'imitima yabo. Haleluya. Rero nubwo Gideyoni yasekuraga izo ngano kugira ngo azishe Abamidiyani, Imana ishimwe, mumere Imana icyubahiro, yari afite intambara mu mutima. Yari afite intambara, kandi izo ntambara nubwo yasekuraga izo ngano ngo azibahishe, ariko mu mutima harimo urugamba ruvuga ngo Uwiteka yavanye Abisirayeli mu Egiputa, twebwe ntabwo azaturengera, ntabwo azatureka. Noneho Imana yitegereje iyo ntambara iri mu mutima we. Haleluya. Mwese muzamura amina cyane. Yitegereje iyo ntambara iri mu mutima we, nibwo Imana yohereje marayika amusangaho yari ari. Amina haleluya. Agasira haleluya. Aramubwira ngo Uwiteka ari kumwe nawe, wa munyembaraga we, ugira n'ubutwari. Haleluya. Adosire kilomere, mumere Imana icyubahiro. Bona Gideyoni amubaza ngo, none se mutware, niba Uwiteka ari kumwe natwe, niki gituma ibi byose bitubaho? Uwiteka si basokuruza batubwiye ngo niwe wakuye mu Egiputa. Ati none se twebwe Uwiteka yaraturetse, yatugabije Abamidiyani. Amen. None ngo Gideyoni marayika udosire kilomere santuseke, mumere Imana icyubahiro mwese. Haleluya. Marayika aramwitegereza, aramubwira ngo genda uko izo mbaraga zawe zingana. Asante si. Genda uko izo zingana.
kuko ni wowe uzakiza abisiraheli amaboko y'abamidiyani. Asante. Amenya ko Uwiteka ari urimo kumutuma. Arabona nawe yamwirukira ngo ariko si Uwiteka, abisiraheli nabakirisha iki? None asubira mwakavukire. Iwacu turaba mu muryango wa Manase, kandi no mu muryango wa Manase naho ndi bucura. Bivuze bucura nta jambo yagiraga, kandi na Manase nawe yari bucura. Nuko ni ikibi guteranya n'ikibi. Ariko Uwiteka yamubwira ngo ni ukuri nzabana nawe kandi uzanesha abamidiyani nkunesha umuntu umwe. Haleluya! Amubwira ngo si jyewe ubigutegetse. Imana ishimwe. Gideyoni atarahaguruka kugenda, ariko urumva ko yari yangajwe. Imana yari yamwangaje, shaka kwinjira muri iyo ntambara. Ariko Imana hari ibimenyetso yasabye kandi Imana yabimwereka byo ntari butindemo. Ariko Imana isanga nubwo ahise yihuta kushaka kwinjiramo, bona hari ibicaniro byubatse iwabo, hari ibicaniro bitashenywe. Mu buryo ngo amina cyane. Hari ibicaniro bitashenywe. Araba ati nata bisenya intambara agiye gutangira ntazayirangiza. Ijoro ry'uwo munsi nibwo yamusanze. Haleluya! Aramubwira ngo endi imfizi ya so ntoya, wenda n'indi ya kabiri imaze imyaka 7, usandaze igicaniro so yubakiye Bayali, uteme na Ashera iri hafi yacyo. Haleluya! Noneho wubakiye Uwiteka Imana yawe igicaniro ku kanunga kubaswaho igihome ubyitondeye. Haleluya! Ntabwo ari gupfa kubaka uko bibonye. Ibya mbere yasandaje yabisandaje, ariko noneho ikindi cyubatse ku kanunga kubaswaho igihome ubyitondeye. Amen. Kandi Kristo niwe gihome kidukingira. Kudose. Mu buryo bwa Amen. Kanunga kubaswaho igihome ubyitondeye. Wenda imfizi ya kabiri witambaye igitambo cyoswa, kandi usohocyoshe inkwi za Ashera uri buteme. Noneho ngo yabigenje atyo. Haleluya! Haleluya! Arumvira, yumvira Uwiteka, abigenza nko Uwiteka yamutegetse ngo ajyane abagabo 10 mu bagaragu be. Baragenda ko Uwiteka yamutegetse, ariko ngo yabikoze nijoro. Ntabwo yatinyutse kubikora ku manywa, kuko yatinyaga abatuye muri uwo mudugudu n'abo mu muryango wa se. Abantu babyutse mu gitondo cya kare, birashoboka ko bari bagiye hari muri Nibature kuri ibyo bigirwamana byabo. Bagiye bahageze basanga guverinoma yahindutse, basanga hari igicaniro gishyashya, basanga Ashera yabo yaguye igaramye. Haleluya! Yaguye igaramye. Basanga ya mfizi nayo yase nkuru yateretse nayo bayitemaguye, bayitamye hejuru y'igicaniro cyubatswe muri iryo joro. Haleluya! Naho barabaririza ngo ninde wakoze ibi? Baza kumenya ko ari Gideyoni. Ngo babwira se Yowasi, baramubwira bati sohora umuhungu wawe, kuko yasandaje igicaniro cya Bayali kandi atemana Ashera iri hafi yacyo. Yowasi arababwira ngo murashaka kuburanira Bayali cyangwa murashaka kumukiza? Atushaka kumuburanira bamwica hakiri kare. Niba ari Imana ntiburanire ko basandaje igicaniro cyayo. Ababyibisha muzamura amina cyane. Haleluya! Ahangaha rero icyo nshaka kuvuga, iyo umaze gusandaza ibicaniro bya Satani, haleluya, abari mu ruhande rwa Satani baraguhagurukira.
baraguhagurukira, ariko nubwo baguhagurukira uba wamaze kwinjira mu bundi bwami. Haleluya! uba wamaze gufata ubundi burinzi. Niyo mpamvu rero Yowasi yavuze ngo ushaka kuburanira Bayali apfe. Haleluya! Yuko ijambo riri mu gitabo cyo kwa Yesaya avuga ngo kuko wambereye inkoramutima ukaba kubaho nanjye nkagukunda, cyo kizatuma ntanga ingabo zigapfa ku bwawe. Amen. Amahanga nkayatangira ubugingo bwawe. Asante. Kamabwire, iyo wamaze gusandaza igicaniro cya Satani, sandaza ibicaniro by'imijinya, sandaza ibicaniro by'inzangano, ugasandaza ibicaniro by'ubujura, by'ubusambanyi, ibicaniro byose by'ibyaha, ugahita wubaka igicaniro cy'umwuka. Amen. Bivuze ngo wamaze kubaka ubundi bwami, kandi wamaze kubaka ubundi bwami hari ingabo ziza zikakurinda. Haleluya! hari ingabo ziza zikakurinda. Imana ikoresha n'abantu yakoresheje na Yowasi. Nuko igihe kimwe muri 94 ibyo mwahoze mu bigo by'amakosi njyana nayiciyeho ikosi cyane, mwarimu yarabiziho gatoya. Naciye ku ikosi, ariko bigeze muri 94 ndabyibuka, nibwo Uwiteka yambwiye ngo nguhaye abamarayika babiri bazajya bagendana nawe. Mwezi Imana icyubahiro. Nguhaye abamarayika babiri. Ko nari ndi ku ikosi, ariko dosire kiremera nari narasandaje ibicaniro, nari narihanye nsandaza ibicaniro bya Satani. Mwere uko tungana uko nguku. Nakijwe n'umugabo nubatse mfite imyaka 36. Urumva ko nari ngifite imbaraga. Twakoze ibyaha, abantu y'iki gihe sinzi. Mu gihe cyacu cya kera twararwanaga, twarasindaga, tukarara amakera, twari tuzi gutukana, ku buryo watukanaga umuntu akaza akawukora mu ntoki kabisa wamwemeje. Urumva? Ngaha mu bapfumu, ngaha hehe, ariko Imana imaze kungenderera. Haleluya! Imana imaze kungenderera insuye, nabanje kubyanga nanga kwihana. Imana yatangiye abanje kuvugana nange ndi umupagani. Irambwira ngo uzakizwe, barumuna banje bari bamaze gukizwa. Irambwira ngo uzakizwe, ninjye ntabwo nzajya muri bari y'abasazi, nzakirizwa mu idini yanjye. Nari umunyagatolika, ariko ntibyakunda. Amen. Ntibyakunda. Imana inteza ibyago byinshi, ibyago bikanzaho, ibyago byamfata avuga ni iki ukihigije, nanjye nakizwa. Yamara kukingiza ngakomeza. Icyanyuma rero narwaje umwana indwara z'iburabuzo. Amen. Z'iburabuzo tamenya, ufite ubuzima bwo mu nda, mujyana ahantu wacu bavuriraga kwa umupadiri wavuraga, tukama amafaranga 20. Cya 20 ndakimuha mpeza ibinini ndabigiye n'umusinzi wawe, bigejeje mu rugo ndabiri ngiye uzavura umuntu, ndajugunya mujyana ku rindi vuriro. Mujyana ku rindi vuriro, umwana wa transfer i Kigali. Mu buzima bwanjye kandi ntabwo nari mpazi. Hari abantu bazi Cyamutora, nari ntarana hakandagiza ikiringi, kuko nari umuntu nari rwoma rwomunka, nta bintu nari nzi. Ariko mbonye bamukubise i Kigali, navuga nti Uwite, iyi Mana y'abapene, nanjye noneho nimbona injijishe zingi Kigali, nanjye nzakizwa. Ngubwo nibwo barumuna banjye bari barakijijwe, batereka tugusengere, ibasha no kukurindira i Kigali. Haleluya! Ibasha no kukurindira i Kigali. Kandi koko yahise, ubwo nari nagiye mu rugo, ngarutse nsanga umuganga afite imodoka, umwana yamushyize mu modoka, ubwo bantegereje. Ubwo bamwita mu modoka baranzana ni Kigali. Umwana baragenda bamushyira kuri burankari, nanjye muhagarara iruhande,
umugabo ayikubita ikiboko arataha. Ahantu rero ubwo nari nzi naho nari mpagaze. Aho niho nahigiye umuhigo ngo noneho rwose nanjye ngiye gukirizwa inaha. Ko narebye hepfo mbona urusengero rucuramye bambwira ngo nurwahe, ndababwira ni nurwahe, bati nurwo mu Gakinjiro. Ngiye kujya muri ruriya rusengero nkizwe nzasubira iwacu narakijijwe. Ariko ntabwo ariko byagenze. Ubwo nuko nta mafaranga nari nakabonye, ahubwo kuwa kabiri bangemuriye amafaranga, ubwo ndinywera ibintu ndabyibagirwa. Ariko nageze iwanjye. Amen. Kuko ijambo ry'Imana ryageze aho ndatsindwa. Nsigara mvuga ngo nzagenda nte, abo twasangiraga bazagira ngo iki. Ariko ngeze iwanjye mfata icyemezo ndavuga ngo nzakizwa. Shyiraho itariki ndavuga ngo nzakizwa ku itariki 11 z'ukwa munani. Hari mu 1991. 11 mu rakanya. Kubera ntawe nari nabibwiye. Noneho umucuti wanjye aza gukoresha ibintu by'ubukwe, nigira mu bukwe. Icyo gihe nayasinze. Iwacu mu cyaro habaga amayoga. Bamfatisha inzoga. Abimira 8 ngahamagara 7. Ubwo 8 babaga ari uwanjye. Nashokana nabo namagwaga ni murekeraho. Ubwo urumva ko nahamagaye ibyiciro 3 mba ndagije gusinda. Akazi kanje barakanya karuko umusheke wanjye ndawubima. Ku kindi cyumweru nibwo nakijijwe. Amen. Nibwo nakijijwe, twagiye kwa padiri mu batisimu bakomeje, ngenda nywa nimugoroba. Araho twaciye mu urakoresha umunsi mukuru. Wa mugabo arambwira ati bangubishira ati ziriya zo sinzoga wagiye ukanywa na ziriya. Agatima gakora nti uzi kunyibukije. Uzi ko nari navuze ko nzakizwa. Ati reka sinahubwo uramuke. Ubwo nibwo nakijijwe uhereye uwo munsi. Nibwo nakijijwe. Haleluya. Nibwo nakijijwe. Baransengera. Mba ndakijijwe rwose. Madamu nawe baramubaza bati se madamu nawe uremera gukizwa? Ati none ntakizwa se. Ko yengaga inzoga gaha abantu nanjye bakazampa. Ntakizwa se inzoga nzongera kuzibona he? Cyangwa ko ari wanguriraga itabi niba yariretse se ubwo nzongera kuribona he? Ati ubwo nanjye ndemeye ndakijijwe. Urumva ko nge naje kubw'umuhamagaro, ariko yaje akurikiye umugabo. Ahindura idini ariko ntiyakizwa. Ariko twarasenganye tubatirizwa rimwe. Haleluya. Ubwo rero aho niho nahize umuhigo, kuko ntari najya no mu barokore, narinza abarokore bishushanya. Narinza abarokore bakora ibyaha kandi basenga, ndetse bamwe nababwiraga nti njyewe nubwo numva ntekereza kuzakizwa, nindamuka nakijwe ntabwo nzakizwa nkamwe. Koko haleluya. Koko ntabwo nakijwe nkabo, kuko maze gukizwa nafashe icyemezo. Ndavuga ngo nge nzarinda mfa ntongeye gukora icyaha. Amen. Kuko ibyaha nari mbizi. Ibyumweru 3 gusa Imana yampaye umwuka wera. Haleluya. Imana yanyujuje umwuka wera, maze kunyuzuza umwuka wera. Amen. Urumva ko nari nasandaje bya bicaniro byo gutukana, bicaniro by'ubusinzi, bicaniro byo kuraguza, ibicaniro byose. Haleluya. Ndihana ndarandura. Imana inyuzuza umwuka wera. Icyo nicyo iryo jambo ry'Imana Imana yampaye. Ko namaze gusandaza ibyo bicaniro bya Satani, by'ibitutsi, by'agasuzuguro, by'ubusinzi, byo kuraguza, by'ubusambanyi, nubakira Uwiteka Imana yanjye igicaniro. Muzamura amina cyane. Nubakira Imana igicaniro. Haleluya. Ndihana. Imana ishimwe. Reka mbabwire bene data, kwihana ni umushinga uterura neza. Ugaterura neza ukavuga uti ngiye kwihana.
haleluya ndihana narihanye icyo gihe twarihanaga bakadukubita bakatunyega bakadukoba ubu nta bakobanyi bakibaho ntabo kuko hari abo bakoba hari nabo batakoba kuko abo bati wamukubita yagukubita wamutuka yagusubiza wamwanga yakwanga ariko twe baradukubitaga byarahindukiye n'umugore akajya nkubita byarahindukiye umugore akajya nkubita kandi ubundi imbere naramukubita ariko maze gukizwa akajya nkubita kubera iki amen haleluya njye nasandaje bya bicaniro ariko ibyo akomeza kubyubaka igihe kimwe yaje kunkubita ndamufata ni mu izina rya Yesu nari nuzuye imbaraga z'Imana mu izina rya Yesu ndamufata ndasenga imbaraga z'Imana ziramanuka ndamurekura bwije nijoro Imana irambaza ngo niko njyewe nti nirwaniriye njyewe tubirwaniriye nirwaniriye se wabonye mukubita yambaza ngo wamufatiraga iki ko nakubwiye ko nzakurwanira nakubwiye ko naza kukubita uzamufata ubwo rero nange ndi imbere y'Imana ndi kumwe n'Imana nubwo nayibwiye nti noneho mbabarira naza kunkubita ntabwo nzongera kumufata Imana irambwira ngo ntabwo njye mbyemeye ejo uzamusaba imbabazi bwarakiye turi mu guhinga musaba imbabazi ndabwira ntumva madame ati umbabarire kuko ejo waje kunkubita nkagufata abamaze ngo gusa nyine ntiwamunyuraga ariko noneho rero yarabonye uburenganzira gukubita nk'uyitahira ubukwe haleluya haleluya nari nuzuye umwuka wera kandi uyu munsi ndawuzuye Imana yabanye nanjye nabonye ukuboko kw'Imana inshuti zanjye amen kuko yabaga ari bunkubite Imana yarabimbwiraga ikambwira ngo uyu munsi urahura n'intambara ariko yihangane ndabona nawe none akaza mbizi yabaga ari bunkubite nabaga nuzuye imbaraga haleluya none akankubita ndi mu kinya siko umuntu ajya mu kinya kabisa akubita kuko nta bindi ntarundi rugamba yarazaga ati pani toka akongera ati pani toka mu izina rya Yesu yakubita gatatu akaba aratsinzwe yigeze kunkubita urushyi mu gutwi nuzuye imbaraga z'Imana sinzi ibyo twavuga ngo nyakubita akubise uzi ko inyubukije urushyi bakubise umwami wanjye nikubita naho ngaha aratinya icara aho ngaha rero aricara ibiganza byanjye n'ubireba ati ndabireba ntuzi ko bajya gukira hasi amacandwa nkayavanga n'itaka ntagutamika ati ndabizi ntabwo wari warapfuye amatwi kubera ishyi zanjye ati ndabizi ibiganza byanjye ntabwo bizongera kugutaho igihe ibiganza byanjye byahinduriwe akazi nabirambika ku barwayi bagakira nabirambika ku barwayi abadayimoni bagahunga ntabwo nzongera kugutaho igihe nudosi haleluya nuti hano uzarimbuka ati wansengeye nkamusengera bwacyo bikaza byikubye inshuro 10 kuboko kw'Imana kwabanye nanjye amen ibyo bicaniro nari narabisandaje igihe kimwe turyamye aza kugira cyo sinzi ko twavugavuganye kandi iyo abantu baryamye hari n'intambara baba bategura bisa n'ibyarangiye ariko sinzi ko twavugavuganye turavugavugana aza guhindura nk'ibiti nkokora mbese nkokora mu gatuza nzamukira mu mwuka nzamukira mu mbaraga nzamukira mu gusenga ndasenga manuzuye umwuka mbanagiye mu ndimi mbanagiye mwerekwa mbona intama z'imyeru zizamutse umusozi nange ndawuzamuka zigaze mu mpinga y'imisozi intama ziraguruka nange ndaguruka haleluya noneho ndazamuka njye n'intama turazamuka tujya mu ijuru banyerekaho nicara
noneho Yesu mbona hagutse hagati y'ibicaniro, amfata ukuboko turatemberana. Tugeze urabona nk'ahari uko kuri ya podium hameze, niho turahagarara nabazanyereka mu isi. Abantu basigaye mu isi bambaye ubwenda bw'ubugina bukoze ico bubi cyane. Ngiye kubona mbona ikuzimu hazamutse ubusimba bumeze nk'imitubu. Imitubu murayizi, bwarabariye, nta n'umwe nabonye katariye. Yesu arambwira ngo, amaze kumbwira gutyo mbangarutse mu mubiri. Ngarutse mu mubiri, umugore ati niko ngiye nti, ati byari bigenze bite? Ni nari ngiye mu ijuru. Haleluya. Ni nari ngiye mu ijuru. Ati ngiye nari ngize ubwoba, ni humura. Ndasenga ni Uwiteka. Noneho rero mwerekeye uko turi kumwe. Ati takorera kuse mu izina rya Yesu. Ati birakize. Ntuzongere kunyishoraho. Njyewe umukozi w'Imana. Ariko nyuma yongera. Byarongeye iyo kosi nayo imaze nk'imyaka 7. Kumanywa nijoro. Haleluya. Nuzuye imbaraga z'Imana. Byose ikabubwire. Iyo wamaze gusandaza icyo gicaniro cya Satani, ukamara gusenya rwose. Haleluya. Noneho winjira mu bwami bw'Imana, uba wamaze kubaka ubusabane n'Imana. Imana iramanuka igatura muri wowe. Iyo wamaze gutura muri wowe, ntago abakiri wowe, ahubwo bari Imana muri wowe. Zamura amina cyane. Amen. Abasigaye ari Imana muri wowe, aho ntabwo ishobora kukujya kuri, kuko ntabwo byatinze yongeze kuri n'ihokora. Se kuri n'ihokora zamukiye muri wo mu mwuka nazamukiyemo mbere, ngira ngo ndasubira hahandi. Ariko ntabwo ariko byagenze. Amen. Nabwo Yesu yaranyiyeretse, ariko yanyiyeretse ibitandukanye n'ibya mbere. Nagiye kubona mbona ampagaze imbere, bamukubise ikizingo amaraso yamuvuriye ku matama, bamukubise icumu, bamwambitse urubindo, ahagaze imbere yanjye yifashe atya. Arambaza ngo niko ngewe ni uru rusaku rwakurenze, wari wageze ahangaha? Ubwo nahindukiye nihana ndavuga ngo noneho Mana mbabarira, nari mbaye nk'umwana urijijwe n'ubusa. Ubuzima burakomeza. Haleluya. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Nakubwiye ngo iyo wamaze gusandaza ibicaniro bya Satani, abakibyubatse barakurwanya. Mwana yabanye nanjye icyo gihe, nzamukira mu mwuka wo gusenga, ndasenga. Mwene data watwigishije ijambo ry'Imana, wowe ati nasengaga amasengesho nkayasoresha abandi. Nanjye niko byagendaga. Narasengaga, nasoza amasengesho, nagera iwanjye ngahita ntangira ayandi. Najya gusengera abantu barwaye abadayimoni, nkagenda nkababirukanamo mu izina rya Yesu, ariko bakajya kuntegera iwanjye. Nagera iwanjye nanone ukambikana, ariko kubaho kw'Imana kwabanye nanjye. Muzamura amina cyane. Amen. Iyo Imana iri mu ruhande rwawe, nubwo intambara zaza, ariko hari Imana iguhumuriza. Haleluya. Imana iguhumuriza nubwo bimeze bityo, Imana iri muri wowe. Haleluya. Imana iri muri wowe imbere. Ndakubwiza ukuri, atari Imana iri muri wowe imbere, iriya kozi ntabwo wayikora. Naje gufata umwanya njya gusenga, nasenga amasengesho y'iminsi myinshi. Ndasenga mvuye mu masengesho, nshakira igikoma cyo kunyakira. Aragitunganya neza, agishyira ku meza, nanjye rero akikiza imbere, ndagisengera. Nsenze njya mu mwuka. Ubwo mba nagiye mu mwuka, nagiye mu ndimi, ntindayo. Ntinzeyo, yibuka ko naheruka no guhinga. Ataka n'agasuzuguro. Nasenze nagiye mu mwuka, noneho nagenda igikoma aragitwara n'ibinika n'ibikombe. Ndasenga ndatakarwa.
ndagushimye nyakubahwa kuko wabanye nanjye, ndagushimye kuko ungiriye neza, iki gikoma nacyo kibazo gitunganye kandi n'umuja wawe wagikoze umuhe umugisha. Ndambuye amaso asanga reka ntabwo cyaheruka, sanga cyagiye. Ndakomeza ndasenga ni Uwiteka rero, ndagushimye ko warubonye ko ntiyashoje, ukomeze uba imbaraga ho mu ruhande rwa Imana inyuzuza imbaraga. Haleluya, haleluya. Yose ambaje igicaniro cya Satani batari mu ruhande. Uko byagenda kose ntabwo ushobora kubura guca ku ikosi, ariko Imana yabanye nanjye, Imana yagingirira neza, byarakomeje birakomeza. Igihe kimwe nza kujya gusenga koko nanone, ngeze mu rugo nka saa 2 z'ijoro, nibwo yambwiye ngo ngewe ngo maze iminsi bakugaburire n'ibijyane n'unyihariye. Ajya mu cyumba arafungura, nanjye nicara muri salo, tangije tujya mu buriri. Haleluya, haleluya. Tugeze mu buriri rero turaryama, ndasinzira, mbitangira mwereko rero, ntabwo neretswe ariko byabayeho. Sinziriye mbona ameza magari manini cyane, ameza yuzuye neza, umugati ukubona neza ngana. Noneho ku ruhande rw'ameza nk'aha ngaha hateretse igicupa kinini cyajyamo nka litiro 3 cy'ubuki na cya cyuma cya kutu. Noneho umutsima ngakata, umutsima ngatamira ngasoma ubuki, ngakata umutsima ngatamira ngasoma ubuki, ndasomera ubuki umutsima wanjye, ndarya ndahaga. Maze guhaga ndakanguka, muzamura amina cyane. Noneho nkangutse numva rwa rukarango rwa wa mutsima ruracyandi mu kanwa. Haleluya. Yega dufite Imana igabura, inzira zose zafunzwe nta igiri yayo isigaza. Noneho umugore yarandyamye inyuma, ndamubwira nti niko ati zana akaboko kawe, arakaza ndikubitanga aho wumvi. Aho kubitse yumva biravuga nk'ingoma, ati zenge bigenze bite? Ntabwo nakubwiye ko utanyihariye, ariko ndi umutsima uvuye mu ijuru. Zuko namwiraseho nabwo ni kuva uyu munsi nushaka nuzongera no kungaburira, zajya bivuye mu ijuru. Oh haleluya. Bani bagiriye neza muri izo nzira zose, nta kindi kintu naziraga nuko nakijijwe neza. Amen. Bani bagiriye neza kandi ahantu narahaje, bari mwarabwibagiye ubuhamya, ariko nta mudamu ubinahanga witwa Emma ntawari mutsuko. Imana ibagiriye neza. Igihe kimaze kuvuga nti ndajya kujya mu materaniro, arambwira ati ntujyayo, ndajyayo mu izina rya Yesu. Ntujyayo, ndajyayo. Icyo gihe twari twaramuhagaritse. Kumbe yafashe amazi aronga mu bijumba, amarongano ayabika ahantu, ndambara arahari, ati ntujyayo, ndajyayo. Ahagaze iruhande rw'amarongano yo simbizi, inyuma y'urugi, ndambara njya gutambuka, abimishuraho byose. Haleluya. Ndamuhindukira ndamubwira nti none ko yamaze urabigenza ute? Ngiye mu materaniro rero. Nagenda mu bindi rugo kwa muri munongeza w'amazi, ndakaraba, ndindi imyenda ndagenda. Ariko yeze mu materaniro narindi president wa korali icyo gihe, kuko kw'Imana kubana nanjye, nabwirije iteraniro. Haleluya. Bitangaza birakoreka. Nashinye Imana ndavuga ngo iyo nza guhindukira gato gusa wenda nkamukira cyangwa nkamwisi gusa, ubu ntabwo Imana yahawe icyubahiro, namwe mwimbere icyubahiro. Imana ishimwe. Haleluya. Mbaho muri ubwo buzima, ariko igihe kije kugera
yaje gukizwa. Haleluya. Ibyo nshatse kubabwira, yaje gukizwa musengeye. Nafashije njya gusenga none nkuko ntuye nsenga, ndasenga masengesho y'iminsi, nyashoje ndataha. Ngeze mu rugo aho yari yicaye, arahaguruka ajya kuzana inkoni yari yarayishyize. Ajya kuzana inkoni yari yarayishyize. Mbona iyo waga byahindutse, narebaga mu maso nkabona inzoka zirimo kujagata. Nti mu izina rya Yesu. Ati mu izina rya Yesu iki? Ati buretse aho urambona, nitoka. Azana umukoni akubita, nitoka shitani mu izina rya Yesu. Akaza ati pa nitoka. Kumana yari yambujije kumufata, kandi sinanarukaga no kumuhunga. Arakubita, ninjira mu nzu, mbika ibitabo, arakubita, ndasohoka, arakubita. Nari mfite inama y'abadiyakoni kuri paruwasi, nari umudiyakoni n'ubujojo bwarabaga. Navuze nti iyi mvura n'inyugo amahanga Satani yaza kunyanduza, reka nigendere. Ariko ngeze mu muryango dosi, haleluya, ngeze mu muryango nuzura umwuka wera, nuzura imbaraga z'Imana, narahindukiye ndamucyaha, nitoka shitani mu izina rya Yesu. Aragenda yikubita hasi mu kirambi, ndagenda musanga we mutambikiza hejuru, ndasenga. Nsenze agira cece mu maguru ariruka. Ndagiye gusenga ndebye ndamubura. Ngize gutya mbona ari mu muryango, ni mu izina rya Yesu. Atatereka nkubise. Ni wowe garuka. Garuka kuko nashakaga namubonye. Umugore araza no mu nzu, ntipfukama gusengere mu izina rya Yesu. Muzamurira Imana icyubahiro. Pfukama gusengere. Mbona arapfukamye, ndamusengeye, mwirukanamo abadayimoni, mwirukanamo imyuka mibi. Haleluya. Badayimoni bose, abankubitaga, abanukaga, abanyicaga inzara, abaciraga mu biryo, abamenaga amarongo, mwumvire mu mugore mu izina rya Yesu. Baratumbuka bose bamushiramo. Ndangije kumusengera ntikwati, wowe ibyo ngibyo wumva bizakugeza kuki? Atari ko ngiye ugira ngo mbanzi niyo byaturutse. Ntinahura ntuzongere. Muzamura amena cyane. Amen. Ntuzongere. Ngiye mu nama y'abadiyakoni, tuzabaretse nka gushakira igikoma. Ako kantu konyine wakararira. Kuki mudahaye Imana amashyi menshi cyane? Rero Imana biranesheje, iraneshereje. Mbambonye kubaho kw'Imana, njya mu nama y'abadiyakoni, ngarutse nsanga yatunganyije igikoma, yagishatse, yatetse neza, anyakira neza, nanjye mba umutware muri Imana amashyi. Ubwo ngubwo urubona kirwa 9 abo badayimoni bamuvuyemo muri 97 mu kwezi kwa 11 mu kwa 12 itariki ya mbere, nubwo nabaye mubwiriza butumwa. Ku muhamagaro wanjye yari yaravuzitiye Satani. Haleluya. Ariko kubaho kw'Imana kubana nanjye. Rero ni mu urwo rwego twaganiraga ku ijambo ry'Imana. Uriya Gideyoni amaze gusandaza biriya bicaniro, igicaniro cya Bayali, maze gutema Ashera, no kuvuga ni ibicaniro by'ibyaha yasandaje, maze gutema Ashera iri hafi, amarari yose ari hafi. Nubwo abantu bo mu mudugudu wabo bamuhagukiye, ariko Uwiteka yaramushyigikiye. Muzamura amina cyane. Amen. Haleluya. Uwiteka yaramushyigikiye, akoresha se, arabwira ngo umuntu wese ushaka kuburanira Bayali bamwice. Uhereye uwo mwanya, uwo munsi nako nibwo Gideyoni Imana yamwangaje gukora umurimo w'Imana. Ihitimo ubundi butware, hahita hamagaza abantu b'Abisiraheli 32,000 ngo batabare mu Bamidiyani.
ubwo we Imana yabanje mumurikira ibicaniro by'abisenya, siko bimeze. Noneho abantu abateranyiriza ijwi rugari, arasenga tuwiteka rero turatabara uzagerere natwe, uzatugirire neza muri ririya tabaro, uzadufashe tuzatabaruke amahoro. Uwiteka ati ntabwo nzajyana namwe. Gideyoni ati kuki? Ati mwese uko muri benshi, muri benshi. Harimo abantu bahagarika imitima bagatinya bagahinda imishyitsi. Ntabwo rero ngabo bazajyana namwe nta. Haleluya, haleluya. Uru rugendo turimo kugenda, tugenda tujya mu ijuru, turagenda turi benshi, ariko Imana igenda ishungura, igenda ishungura. Aho ngaho yabwiye ngo abantu muri kumwe ni benshi, ntabwo nzajyana namwe, ntabwo hataragira umuntu uzanyirariraho. Ati none genda wowe urangurure hagati mu ngabo, urangurure hagati y'ababwira uti umuntu wese muri mwebwe wumva atinya agahagarika umutima agahinda umushyitsi, atahe ave ku musozi Galeyadi. Maze ngo abantu ibihumbi, inzovu ebyiri n'ibihumbi bibiri barataha, bava ku musozi Galeyadi barataha. Ni ukuvuga ngo ni 22,000, hasigara abantu 10,000. Gideyoni ati noneho Uwiteka turagiye ugendane natwe. Uwiteka ati sinjyana namwe. Amen. Erega nshuti zanjye, Imana irareba kandi Imana yitegereza mu mitima. Haleluya, haleluya. Ubu mu mitima yacu Imana irahazi, irahareba. Haleluya. Uko tugenda turirimba, uko duhamiriza nibyo tukanezerwa, tukanezererwa Imana. Ariko ndababwiza ukuri, abantu bazagera muri kiriya gihugu cyo mu ijuru ni abantu bamaramaje. Haleluya. Bashenye byose bya Bayali. Uwiteka aramubwira ngo abo bantu muri kumwe baracyari benshi, none bamanukanye ubajyaniye ku kagezi, mbakugeragerezeyo. Wonza kukubwira nimujyane, aba ari we mujyana. Wonza kubwira nimujyane, uwo ntagende. Noneho baramanukana abageza ku kagezi. Burya akagezi kajya kuboneka haba habanje inyota. Haleluya. Haba habanje icyaka. Mani abantu bateza icyaka, ibigeragezo bateza icyaka, mazi arabura, amafaranga arabura, akazi karabura, ibibazo biravuka. Ariko bagiye babona agasoko. Haleluya. Babona agasoko. Umwe ati mbonye amazi we, yibagirwa ko yarwanaga, indwara ihita ijugunya, akubita amavi hasi arashoka. Uwiteka akababwiye Gideyoni, yamwera ati abaje bagize ururimi nk'imbwa ubashyira ukwabo, abanywa bapfukanye bakamwesha amashyi nabo ubashyira ukwabo. Bantu rero babonye amazi bati tubonye amazi we, abari mu makorera bati mutubohore. Abari hehe tubohore mwene data, nawe urabizi. Imirimo y'Imana barayihagarika, intwaro bafasha hasi. Nicyo bishaka kuvuga, muzamura amina cyane. Intwaro bafasha hasi barashokera, ariko abandi bari kumwe abati nubwo mbaye, nubwo mfite ikibazo, ariko sinirengagize ko turi ku rugamba. Nakwemera nkajya nywa dukeya, akabanza agacenguza umwanzi ari buturuke, yabona nta kibazo akadaha duke akanywa. Inyota nubwo yatinda gushira, ariko ntajugunye intwaro hasi, uwo twarwana akamfata. Amen. Uwo yakweguka, Gideyoni ati we jyaha. Babandi bashokeye bagahaga, bakweguka ati nawe jyaha.
abantu banywesheje amashyi babaye abantu 300, abandi 9,700 bamwe babipfukamyemo. Uwiteka abwiye Gideyoni ngo abo 300, aleluya, abo 300 banywesheje amashyi abari bo mujyana nibo ngabije Abamidiyani, abandi bose batahe basubira iwabo, kandi impamba zabo bari bajyanye bazisigira bakomeje urugamba. Amen. Undi abantu iyo basubiye inyuma bakava mu murimo w'Imana, urambwira sime impano bakoreshaga zisigarana basigaye ku murimo. Haleluya. Nuko baragenda, bamaze kugenda nibwo Uwiteka abwiye Gideyoni ngo nzabana namwe, nzagendana namwe, nzabereka ukuboko kwanjye. Ahita amubwira ngo manuka none aha ngaha ugende asante sire kiremere mu Imana icyubahiro. Imana yamaze kuzuza iby'Imana ishaka, wabaye inshuti y'Imana. Ntabwo rero watinya abadayimoni igihe cyose wumva Imana iri kumwe nawe. Nibwo yabwiye Gideyoni ngo manuka genda ujye mu Bamidiyani, wumva icyo bavuga, umenye ko mbakugabije ndi kumwe nawe, kandi niba utinya cyane n'umugaragu wawe Pura. Iyo mvuze Pura iyo wumva umwuka wera. Aleluya. Gideyoni aramanuka, bageze mu rugerero rw'Abamidiyani ngo bari benshi, harimo Abanaki, harimo Abameleki, harimo Abanyakanani, ngo bararaye bameze nk'inzige. Noneho ngo umuntu umwe arotorera mugenzi w'inzozi arose, aramubwira ati ndose inzozi, ndose ngo irobe rya Sayiri ryikubita mu rugerero, ryikubita ku ihema, ihema rigwa rigaramye. Umumidiyani wundi avuga ati umvaye ibyo nta kindi ni inkota ya Gideyoni mwene Yowasi, Uwiteka yamutugabije. Haleluya. Iyo wamaze kwakira ubwami bw'Imana, ibyari byaguhagukiye byose bipfa igihe cyabyo kitaragira, birabanza bikica. Haleluya. Ahabwa imbaraga kuko ubwabo nabo babyimenyeye. Ahita aza yegeranya abandi 300, harababwira ati munyigireho rero mundebereho. N'abari burya bari bateguye intwaro zabo kugira ngo bajye ku rugamba, ariko Uwiteka arabihindura, intwaro arazihindura. Hari amagambo dusoma bari mu rwandiko rwa 2 rwa Pawulo yandikiye Abakorinto, bice 10:3, amagambo avuga ngo nubwo tugenda dufite umubiri w'umuntu, ntabwo turwana mu buryo bw'abantu, kuko intwaro z'intambara yacu atari iz'abantu, ahubwo imbere y'Imana zigira imbaraga zo gusenya ibihome. Haleluya. No kubikubita hasi. Ati dukubita hasi impaka n'ikintu cyose kishyire hejuru kurwanya kumenya Imana. Dufata mpiri ibitekerezwa mu mitima tukabishyira Kristo. Zamura amina cyane. Amen. Mana bagire neza. Gideyoni arababwira ngo iby'amacumu n'imiheto namwe mubike, ahubwo umuntu wese afata ikibindi kirimo ubusa ashyiremo urumuri ajyana ikondera. Noneho nitugera mu rugerero, abagabo ngo bagabanyamwo imitwe 3, ati uko muza kubona ngenje aba ariko namwe muza kugenza. Ninza kumenagura ikibindi cyanjye, ninza kumena ikibindi cyanjye, nawe turi kumwe, nawe ibindi byanyu byose mumene. Mubona njunguza urumuri, umuntu wese azunguza urumuri rwe, kandi ninzamura ikondera mwese muzamura amakondera, kuboko kw'imoso gufata urumuri, ukw'iburyo gufata ikondera, kandi umuntu wese ntava aho ari. Amen. Ntava aho ari, kandi mu bizunguza muvuga ngo inkota y'Uwiteka na Gideyoni. Zamura amina cyane. Amen. Inkota y'Uwiteka na Gideyoni. Noneho ko bageze
mu ngabo z'Abamidiyani nibo ngo bagize abaca bacamo imitwe itatu hariya umutwe naha